Umva we, ntakigira ngo mbabaze, ariko sinzi na mwese mucyakira kimwe ko nanjye niba ndacyumva wini wenda uyu n'umukobwa n'aba ni abakobwa, tugira ngo mbabaze, ni ukubera iki abakobwa kenshi na kenshi nkunda kubona, sinzi naho ariko mukunda kubona abakobwa mu ngo zikize, zimeze neza, zishoboye, usanga benshi bakunda kugumirwa ugereranije n'abakobwa bo mu bakene baciriritse, ndabo ugasanga bakunze kubona abagabo? Buriya biterwa n'iki? Njyewe impamvu numva bamwe bagumirwa abandi bakabona abagabo vuba, ntekereza ko abakobwa bo mu bakire impamvu batabona abagabo vuba ni ukubera ko nyine baba bafite amafaranga, bakiyemera, uje wese bakumva nyine batamushaka, akumva ko niba yaje kuntereta njyewe kamwe mu mukire ntabwo namwemera kuko nta mafaranga afite, kandi njyewe mfite amafaranga kandi nkumva. We nawe ntabwo numvikana nawe, buriya ntabyo uzi. Abakobwa bo mu make nta nubwo baba ari na beza, buriya usanga ba bandi bo hasi ari utwana two mu cyaro, ariko tuba dukeye, dusa neza. Oya, oya, ariko abo mu bakire nta nubwo baba ari beza buriya. Uzi impamvu se? Ntabyo uzi. Ntabwo ukuntu ubundi baca umugani mu Kinyarwanda: amaboko atereje ntaramukanya. Wari ubizi? Aho ngaho ntabwo byemera, ahubwo abakobwa bakira kenshi kubera ko abakobwa babakingirana ngo badahura n'ibishuko n'iki, usanga barabaye ibirara, nta kindi. Ahubwo kuri iyo ngingo ndemera nawe. Ntabwo ari uko. Baratoroka, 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 barasimbuka. Ariko reka mubwire, ntabwo wapfa gusimbuka. Uzi ko abakire aribo bantu borera imbwa ku buryo ushobora gusimbuka. Ese ubu kajya banze mbabase, mwavuze mwabaretse. Uyu nguyu rekunasi wese mu bakire undusha iki? Undusha iki? Wese warashatse? Njyewe nshaka Warashatse? Uzi yuko mwebwe n'impamvu mudusuzugura, none se ndusha iki? Njyewe. Reka nkubwire impamvu, reka nkubwire impamvu, reka nanjye mbabwire impamvu aho ngaho. Impamvu uyu nguyu ababwiye iyo ngingo, abana benshi bo mu cyaro ntabwo baba bikomeza cyane, ariko abo mu bakire baba barishyize hejuru. Uzi ko Niyo mpamvu akenshi bagumirwa. Uzi impamvu se? Ahubwo abakobwa bo mu cyaro, Wini, reka mubwire, iyo abonye umuhungu uko yaba ameze kose afite amafaranga, yifuza kuba yamusanga. Ntabwo mbyemeye. Abure taratatu ntaragucamo nkanjye, sister wanjye bari aho kwa muri mugende wo mu bakire, sibyo? Abana banyuze hasi. Urebye nka mushiki wanjye ubu, ngewe naribyo no kuba ibintu neza kudegete, kuko n'ubundi byarangiye neza. Mushiki wawe? None se mushiki Afite wanjye imyaka ingahe? azagura n'imyaka ko nabwo aruzuza n'igihe. Ariko reka twumve uriya muntu. Reka twumve uriya. Ahubwo impamvu abakobwa b'abakire, abo ngabo b'abakire bakora business bita mu gushaka abikemurira ikibazo cyabo. Abahungu b'abakene batinya gutereta abakobwa b'abakire kubera ko baba bavuga ko batabera. Ako kantu Nanjye ni bagumirwa. Mbabwire, nazanye igitekerezo ko mutangira kukibeshya, sibyo? Ahubwo njyewe ntabwo gusanga, ushobora gusanga abana b'abakire benshi, kuko niba ari amafiriti n'amakoro baba barariye, abenshi ntabwo usanga bagangukira kugira iki, kujya nko gukorera igihugu, kujya nko kugira iki. Ariko umwana w'umukene aravuga ati: "Njyewe ba ngiye gukorera igihugu, sinabuze byose, amaraso yanjye ngiye kugira iki, guha igihugu." Mbese umwana w'umukene None se ushatse kumbwira ko abana b'abanyarwanda bafite ikibazo cy'abagabo? Sister wanjye. Aho iyo ubonye umugabo afite amafaranga aravuga ko abakene mwadusuzugura. Aho ntabwo nemeranya nawe. Urumva ukuntu dushyize hasi. Abakobwa bo mu bakire akenshi usanga bahora bashaka kwifuza kumenya ngo hanze hari iki, bakaba inshuti n'abazamu babo, bakayabatorokesha nijoro, bakajya muri izo boîte, Ari bakajya ibirara. Ari ibirara. Ari ibirara. Ariko twebwe tuba tumeze gutya, kandi Imana ikaducira inzira mu buryo mwebwe Abakobwa mutambuka. b'abakene ni ibirara, abakobwa b'abakene. Oya, reka reka. Oya, abo ntabwo nemeranya nawe, abo ntabwo nemeranya nawe, abo ntabwo nemeranya nawe. Abana bo mu bakire, ikintu kimwe n'ikindi, kubera ukuntu baba ari ibirara, ntabwo abahungu baba bizera, ariko abana bo mu cyaro, bo mu bakene nyine. Mujya mukuru. Hafi niba uri umuhungu wo mu bakire, igihe cyose uzashakira uzabona ukuboko. Ibyo abakobwa bose bakeneye tuba tubifite. Impamvu ugenda mu bakire, ndagura umuhungu wo mu bakire. Aho ntabwo nemeranya nawe, aho ntabwo nemeranya nawe. Abahungu bo mu bakire muba mwarigize ibintu by'ibidebile ntabwo biri mujya aho ngaho. Muba mucungiye ku mitungo y'iwanyu. Uyu ni umuhungu wo mu Kandi rero abakene bajya nkura. Asa n'umuhanda wo kunanira. Bo mubona. Muzabatereza bari nabo bo mu bakire. Aho baramutera, yarangiza agahesha. Akamwihakana. Reka nkwemeze. mbahereze fact, reka mbahereze fact noneho. Umuhungu, reka nguhe fact. Abahungu bo mu bakire cyane bavuga ati mu rugo turakize, niyo namutera ntabwo tuzabura ukuntu umwana bamurera. Nta muhungu wo mu bakire ujya ushaka nyine, niyo mpamvu abana bo mu bakire muragumirwa. Abahungu bo mu bakire barashaka ngo abakire muragumirwa. Aho bakene, impamvu dutinya abakobwa bo mu bakene, iyo umukobwa ari umukene ukamutera nk'iyo nzu, uzi ujya kubishasha. Nicyo cyabishe. Ariko uzi umuhungu w'umukene, uzi umuhungu w'umukene. Namwe niyo mpamvu, aha reka mbabwire, niyo mpamvu namwe ahubwo mu bakire mushaka abakobwa b'ibirara, kuko nyine baba bavuga ati mushaka abakobwa mu bakire ku rugero rwanyu, kuko nyine baba ari ibirara, babirunzaho buri kanya. Niyo mpamvu namwe rero aba ari ibirara uba wabikurikira. Ubundi ikintu cya mbere, abahungu bo mu bakire ni abanebwe. That's it. Bazi ako kantu baje kuwusenya. Reka wowe urugero ahubwo twaje. bakire ko batinda gushaka. Batsinda ntabwo gushaka. Batinda gushaka, ahubwo bamera n'amahembe. Ikintu cyo nakubwira, nubwo batinda gushaka, nibo bantu ba mbere mu kabari, nibo bantu ba mbere ushobora kunywa kontwari yose akajya. Niwe urara mu kabari agataha mu gitondo. Cyane. Bari batwihaye abakobwa bacu. Abakobwa igihe mwahereye igihe mwari mwatwihaye. Impamvu batinda ni Nasanze mwese igisubizo mutakigeraho, reka ntibabwire. Uturutse hehe? Narindi gusoma agacupa hariya. Ushite kandi tubwire. Ikiganiro mufite hano kiranguye nanjye. Ikiganiro? Nagasize nje gufatanya nawe. Wumvishe ibyo tuvuga n'ibyo ari byo, wabyumvise? Ni ukuvuga ngo amatwi yawe yari ari ahantu habiri. Mwavugaga nanjye nsanze muri sosiyete duhura nabyo cyane, ariko reka ngerageze muze kureba. Nizere ko utari mu bakene. Oya, reka twumve, aceceka. Uruhare cyongeye kubura nawe. Ariko mureke mbabwire ukuntu mbyumva. Abakobwa b'abakire cyangwa se abahungu b'abakire, impamvu bakunda kugumirwa ni iyi. Mutege amatwi. Nizere ko twe tumwizeye. Ese kuri kuburana, uri muraburana, reka kuburana. Ikintu ni kimwe, witanga ruswa, witanga ruswa. Hari abandi bantu turi kumwe, ariko ntabwo igitekerezo cyanjye nacyicanye. Abakobwa b'abakire cyangwa abahungu b'abakire bakunda, icya mbere bariyemera bose. Papa isi. Noneho bijyanye n'ubukungu dufite hano mu gihugu, usanga abahungu bafite ubushobozi bwo kujya kurongora muri ya miryango ikize ari bake, ugasanga wa mukobwa, kubera yuko hari undi muhungu ategereje uri ku rwego nk'urwo ariho, bibaye ngombwa yuko abura umuntu uzamurongora. Yarategereje avuga ngo Niwe twashakaga. Urugero, umukobwa ari mu muryango Ababuranira nyine. Niwe twashakaga. None muri byo. Ariko n'ubundi Tubaze ikibazo kimwe. Mwese ndabivuga. Reka bikabanza bisoza, bamaze guca mu ijambo. Nindangiza njyewe wenda musigare. Oya, n'abakene abantu. Ariko kuri kuraryoha ko ku Munyarwanda yarabivuze, oya, hano hamwe. Umukobwa ari iwabo cyangwa umuhungu, buri mwana wese bamuguriye imodoka, sibyo? Umuhungu uzaza kumutereta azaza kumutereta mubaze ngo ufite iki, cyangwa umukobwa uzaza gusanga uwo muhungu ngo baganire azamubaza ngo ufite iki, sibyo? Noneho abantu barambangamiye aba bose kuko nabahaye lifuti, hari umwana arongorera. Ariko namubwiye Ntabwo twebwe. Ariko umukiriya wo muri jenoside udatanga ukuri, rega ukuri kuraryana, ukuri kuraryana. Reka abahe ukuri, reka ukuri gukore. Kubitubandure mu Umukene, umuhungu w'umukene niba utera umukobwa inda, yahise akamutwara akangana n'ubuzima bagiye kubamo. Ni umukene. Umukene. Reka mvuge no ku mukene, mwumve ikintu kimwe mutazi. Uriya umukene, impamvu abakene bashaka mbere, impamvu abakobwa b'abakene n'ab'abakire bashaka mbere ni iyi mpamvu. Umukobwa w'umukene aba afite ubusa ari kumanajinga, cyangwa umuhungu w'umukene afite ubusa ari kumanajinga. Yes, byose barabikora. Ariko bakundana n'umukobwa ntiwamusa. Reba neza abakene bose ibyo baba bari kumanajinga nyine by'abakene, hari igihe kugira ngo bagure byose bashyizeho. Hari igihe tuba gushaka umuntu tukabuza ubukene bwacu tukazabukuramo ubukire. Niyo mpamvu abana b'abakene bashaka. Ndavuze nti abakene bashaka mbere, abakene impamvu bashaka mbere baba bari kumanajinga, ntabwo ushobora kujya reka mbakujyaho ntabwo usobanuriye ntabwo kuba umukene ntabwo umukene ni umukene ashaka umukene ujye nawe reka twebaye ariko mwubahe. Ibiganiro byiza.